Love in art. We choose to art for better life. Njinjinjinjinji nambara kiramani na cameraman umfata nabi inshi. Hello guys, babyeyi duhuje kurera rero, ngira ngo murabizi ko tujya guhana ku kintu cyita guhohotera umwana. Hari ukuntu tujya twibeshya ko nyine tudahohotera abana kandi tubahohotera mu buryo natwe tutazi. Ni urugero, uratashye mu rugo, wagiranye ikibazo na madamu wawe, utangiye gutaha umubwira nabi n'abana bari kubireba, wenda abana bari gukora étude, bari gukora devoir yabo. Rero muri wa mwanya utonganye na mama, hari ikintu uba uhungabanyije ku mitekerereze yabo nyine kugira bakore devoir yabo neza. Ibyo rero tubyita ihohotera, uri kubyumva? Fanta ntabwo ihenda, mon cher. Fanta igura amafaranga 400, yanahenze igura amafaranga 500. Ufashe 500 andi 500 ugasohokana madamu, wenda n'indi tike kubageza aho hantu, mukanywa agafanta, ariko mugakemura ibibazo byanyu mu rugo nta kibazo cyahabaye, byagutwara iki? Ugasanga umwana afite ikibazo cyo kugira ngo akwake ikaramu, wenda ejo ikaramu yarashize, ariko kuko wagiranye ikibazo na mama cyangwa wagiranye ikibazo na papa nijoro, akavuga se ko baraye bashwana, none ndabihera he? Ugasanga agiye ku ishuri, ageze aho naho atsindwa kubera icyo kibazo. Ugasanga umwana wenda ku ishuri nakurikira neza, ukagira ngo ni umuswa. Nta mwana w'umuswa ubaho, ahubwo biterwa n'uburyo wagiye umukurikirana. Kuvuga ngo nimba ushobora kwita imyaka 3 utarajya kureba umwana ku ishuri ngo urebe imyitwarire yiwe, anajya anabona ko no ku ishuri ujya uhagera ngo byuze papa kino cyumwana ashobora kuzagera hano kanitware neza. Ibyo bintu ko bimushiraho nyine akantu ko kumva ko agomba kujya yitwara neza, ko uzi ko ujya unyuzamo ukajya kumusura ku ishuri. Rero hari n'ukundi kuntu ujya usanga umwana ku ishuri, mu rugo ari ukuntu akora imirimo itamureba. Ugasanga umwana uri kumukoropesha, ugasanga umwana ukoropesha inzu, wenda gukoropa yakoropa, ari uturimo tworoheje two mu rugo, it's okay kugira ngo umwana amenyere nyine imirimo, ariko uri kumuvomesha akajya kuvoma ngo muri harango zahe, ngo muri kano ahantu nazi, nanjye nazi ko ntabwo bigeze bamvomesha ngiye mu rugo, uri kubyumva? Ibyo bintu rero ntabwo ari byiza. Niyo mpamvu uno munsi twahisemo rero nk'Inkingi Talent Competition, twahisemo yuko abana bafite impano kuva mu wa mbere kugeza mu gatandatu twakwihuza. Ku muntu ufite igitekerezo cyangwa se ufite experience mu buzima, hari impano mugiye mufite zigiye zitandukanye, dushobora kuzisangiza mugagira inama bagenzi banyu. Harimo n'ibihembo byinshi cyane. Ibindi bisobanuro muzakurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu, n'abana bazabasha gutsinda bazagira igihembo babahereza, twakwita nk'ishimwe. Murakoze rero kuba munyumvishe. Ciao ciao. Ubwo rero abatazaza, njinjinjinji intambara yanjye namwe.